KNC, biriya bitego bine byawe urimo uravuga, umutoza bamwirukanye kugira ngo dukunde tukubambe. Oya. Yego, yewe, nari nababwiye ngo nibatazana Olivier Kwizera, muzabona izamu rya Rayon Sport ryaza rya izamu ry'Amavubi rifite ibibazo bikomeye cyane. Ariko kuba bamuhamagaye, ndizeza intsinzi Amavubi. Alhamdulillah, alhamdulillah, ubaye umuntu wa mbere muzima waba warayoboye Rayon Sport, dore ko n'ibigwi byawe bibigaragaza. Amakipe yose agiye guhura na Rayon Sport asigaye Yaha ubutumwa. Ararya ari menge. Anyuzamo. Forunganya agarutse bundi bushyashya. Biriya mubona akina kuriya, hari impamvu yabiteraga. Ninde wamuteraga motivation? Yes kabisa, twongeye kubaha ikaze bakunzi ba Balo Podcast. Ni wa muhungu wanyu Kepri Big Man, umwana wo kumana. Twatembereye, twagiye tugenda mu barebe bagiye batandukanye, muramubona wa murebe wanyu mukunda, twamwijanditseho. Bimeze bite? Ebana, ameze neza, mfite ibyishimo byinshi, mfite ibyishimo byinshi. Mu kijyanye na Rayon Sport, wa mutoza wacu yagiye, wabimenye? Nabimenye, ni nayo mpamvu mvuzani reka nanjye ngire gutya ninyuremo, nze ngushaka ahantu ku kazi, ubanze ubreaking inkuru bwa mbere, kuko niwe muntu wari ufite ikibazo ku mutoza. Ngira ngo ibi bintu nabitangiye kera, nabitangiye kera umutoza amaze imikino ibiri itatu gutyo, mbabwira yuko nta mutoza dufite. Twebwe tujya kureba match, ariko iyo tugiye kureba match ntabwo twicara gutyo. Tuba tureba match, tureba tactique, tureba uburyo umutoza arimo aratozamo, tureba uburyo abakinnyi barimo barakina, then tukaza kureba ngo ese ikipe yacu izagera kuki. Nahise mbibona, mbona ko umutoza wacu nta kintu azatugezaho, kandi koko niko bigenze. Narabwiye ngo nta mutoza dufite. Abudara ndamubwira ngo Abudara agira ukure kino kibazo dufite hano muri Rayon Sport ni umutoza. Ikipe urayifite, ubuyobozi bwiza turabufite, leta irimo iradufasha cyane, ubuyobozi bwa leta burimo buratuba hafi, nta kibazo dufite. Ikibazo gisigaye ni icy'umutoza. Rero ndashimira Abdala. Abdala, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndakwishimira, ndakwifuriza Eid Mubaraka. Ibyo wakoze ejo, kuba wararangije kurya ilayidi ukajya kwandika iletire, alhamdulillah, alhamdulillah, ubaye umuntu wa mbere muzima waba warayoboye Rayon Sport, dore ko n'ibigwi byawe bibigaragaza, ibigwi byawe birabigaragaza, biba mu baterankunga ugenda utuzanira buri munsi, kuko nkeka ko umuterankunga mukuru Skol dufite ari we wamuzanye. So n'ubu n'ibibazo byo muri Rayon Sport kuba birimo biracika, ni we tubikesha. Abdara rero komerezaho. Ndashimira n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu kuba amezi 3 bari bamuhaye ejo bundi baramwongereye. Murabona umusaruro wabyo, ahise asinyisha Airtel n'undi muterankunga waje na Bekirimo iraza. Urumva ko turimo tugera tugira abaterankunga benshi. N'abakinnyi bahembwe. Yes, rero ndasaba leta ngo izongere, ubuyobozi bwa leta kugira ngo buzongere tugarurire Abdallah. Turifuza ko kazafata ikipe agahabwa na manda y'imyaka iriya batanga 4, akayifata. Tuzi neza ko azabigera. Erega nonaho ubu tuvugana, ibyo amaje turatwara igikombe, ntituratwara shampiyona. Ariko se reka twanarize turebe, icya mbere si igikombe, icya mbere si n'igikombe. Reka turebe ngo ubuyobozi bwacu burimo burubaka ikikombe Na buti. Timu yoroganije. Timu yoroganije iti erega nta mwana ukura ngo ahite yuzura ingobyi, inshuti yanjye. Nibyo kabisa. Dufite ubuyobozi. Abdara, urimo urashaka igikombe, ariko utanakibonye ntabwo twakubureninga, nta nubwo twarwe. C'est vrai. Dufite umutoza muzima. Ubaye utanagitwaye, ntacyo utakoze, ntacyo utatweretse. Uduhaye abakinnyi bashoboye, abaje ababazanye wababonye, n'undi yagiye ari wo wabazanye abandi twari dufite. Rero tugiye gusigasira amahirwe dufite. Niyo mpamvu tuvuga ngo nta pressure ku bafana twebwe tugufiteho. Icyo twagusabaga twasaba kugira ngo dukurire uno mutoza hano utarimo uragendana natwe ibyo dushaka. None ubwo wabikoze rero, tukaba tureba n'ibyo udukoreye, tukaba amafaranga utuzaniye muri Rayon Sport, turagira ngo twize. Ejo bundi waratubwiye ngo umwaka utaha rwose pe, n'uyu mwaka nitudatwara igikombe cya shampiyona, nitudatwara icy'Amahoro, ntawe uzagutera ibuye, nta n'uzakuvugaho. Impamvu ni iyi ngiyi: ibikorwa birigaragaza. Amahoro ari muri staff, ama fan club, ubuyobozi bwaho uburyo bahujemo bitarigeze bibaho. Buriya nubwo ubuyobozi butahuzaga n'ama fan club ntiyahuzaga. Baryanaga. Baryanaga, hari harimo ibibazo. Cyane. Muri staff barimo bararyana. Hari nka fan club imwe nashatse kuvuga izina, yajyaga igenda muri bisi ebyiri nini, ubu isigaye igenda na bisi, yari isigaye igenda na bisi itabasha kuzura. Yes, icyo nicyo ndimo ndavuga nyine, ni bwa buyobozi nyine buba butarimo, butameze neza. Ibyo byose tuba tubizi, turimo turanabireba. Rero umukinire wawe, umukino wawe urimo urakina, Abdallah, niko navuga, abakinnyi ufite baratuhesha icyizere ko dushobora gutwara igikombe, kandi tutanagitwara tuzi ibyo tugejejeho mu mezi 6 ugiye uhawe, kandi nta nubwo aruzura, ni atatu arenga. Tuzi ibyo tugejejeho. Rero kuba ibyo tugejejeho, amahoro uzanye mu ma fan club, mu bafana, muri staff, ibyo byose rwose, nyakubahwa Abdallah, indabyo ni izawe, twara indabyo zawe, urazikwiye, kuko rwose ibyo tugejejeho, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbo reka tugaruke ku mutoza Bruno Ferry, turebe ku musaruro. Ni Bruno Ferry usize Rayon Sport iri ku mwanya wa gatanu, ifite amanota 39 mu mikino 11. Bruno Ferry yatoje, yatsinzemo imikino itandatu, anganya itatu, atsindwa imikino ibiri. Ku musaruro we urebye, 54 n'ibice%. Ntago nanone afite umusaruro mubi cyane tugereranyije. Ese aho ntago Abudara yaba agiye ku gitutu cy'abafana cyo guhita yirukana umutoza, noneho bakaba bazana undi agahita ajya munsi y'uyu musaruro Bruno Ferry yari afite? Twebwe turimo turishimira Abudara wadukuriye umutoza utari uzi 11 babanzamo. Ubwo se urambwira ngo uwo mushuti wa rwose, tujye tuvugisha ukuri. None se umuntu ntazi 11 babanzamo, ubwo kandi ni umutoza? Ndakubwira umukinnyi, umukino wa Polisi wabonye imisimburize yo abo umukinnyi Zidane abonye umutuku, Basane nubwo atabasha gutsinda, reka turebe ngo akoresha amakosa, yatangisha penaliti, uno bari bagiye kujyamo batuzuye. Hariya hantu Basane yakuyemo yari agikenewe mu kibuga, kwirukanka kwe, kuba yakoresha penaliti, kuba yatanga pasi, kuko hariya twari dukeneye kwirukankana ikipe kuko bari batuzuye. Twari dukeneye kwirukankana cyane cyane. Arangije ashyiramo umukinnyi utanga pasi utabasha no gutuma umupira urenga, kukurayo bikamunanira. Rero nta mbona ko umutoza Abudara kuba mwirukanye ntago ari ku gitutu cy'abafana. Nzi neza ko na staff yabyifuzaga, babonaga umusaruro we ntawo. Erega nakubwiye ngo ahantu byapfiriye ni ahantu hamwe: umunsi akora ikosa ryo guhangana na Fall Ngagne, ataranagera no mu Rwanda, ngo uwo mukinnyi utaraza ngo nawe nzakinisha. By the way, nawe agahangana nawe, agahangana na Ndikumana. Mubaze nawe, ibaze usanze umukinnyi abakinnyi abanuza abafana bakunda, urabizi neza ko bamukunda, aho kugira ngo wiyunge n'abafana wirengagize wenda nimba umukinnyi yakoze akosa, umuganirize mu gikari, ariko umushyiremo, umuganirize. Ubwo bwenge kuba atarabugize, agahangana na buriya bakinnyi b'Abakongwe, nakubwiye ngo Abedu ugiye kubona umukiniro we, Asumani ugiye kubona umukiniro we, Fall Ngagne ugiye kubona umukiniro we. Aba bakinnyi twaguze, amakipe yose agiye guhura na Rayon Sport asigaye yaha ubutumwa. Ararya ari menge. Fall Ngagne agarutse bundi bushyashya. Biriya mubona akina kuriya hari impamvu yabiteraga. Ninde wamuteraga motivation? Yahembwaga buri kwezi, ariko se umutoza babanye bati? Ibiganiro byewe n'umutoza. Ibyo bibaho. N'uwa Man U yirukanywe n'abakinnyi. None ko uwa Man U yagiye bakamwirukana, Man U kuri iyi saha iri ku mwanya wa kangahe? Erega tujye dukoresha ikintu cy'inyurabwenge, turebe ngo football ni iki. Turareba football, ese tureba ukuntu ibintu bihagaze? Nimba umutoza wa Manchester United baramwirukanye, ikipe iri inyuma iri hafi no kumanuka, uyu mwanya ikaba irimo irahanganira igikombe, so ishobora kutakinakibona, ariko Big Four irayibona, irayihanganira ku mwanya wa gatatu. Kubera iki? Nuko bazanye umutoza urenze se n'abakinnyi babigizemo uruhare. Rero ushaka kugira ngo utware igikombe, ushaka kugira ngo bakwereke umukino mwiza, iyunge n'abakinnyi. Mbo uyu yaba ari wo mwanya ko tugiye kubona muri abo bakinnyi uvuze, haba Ndikumana, haba Fall Ngagne, Na haba Sumani. na Sumani, tugiye kubona noneho bakina ku rwego rwo hejuru? Cyane, na bariya ba Basane ubona barimo bararata, uraje urabona Basane bundi bushyashya. Erega amakimbirane yaje mu ikipe kandi ariwe wakabaye yakiza, niko bigomba kugenda. Mbo tugaruke, ejo naganiriye na Kabange, ari nabyo ngiye kukubazaho. Byamaze gukonfirma ko Kwizera Olivier yamaze guhamagarwa mu Mavubi. Ubu bamaze kumuhamagara, yamaze kugera muri camp y'Amavubi, nawe agiye kuzakorana n'abandi. Ejo naganiriye na Kabange, umufana w'ikipe ya APR, tuganira kuri Dauda na Kwizera Olivier. Yavugaga ko Dauda bamutunga uko ari. Mubaza ikibazo kimwe hagati ya Kwizera na Olivier, nako hagati ya Dauda na Kwizera: ese koko bari muri catégorie imwe, ko bashoboye badashobotse? Ari no gushyira abazamu ku murongo, yavuze ko we ari usimbuza. Kwizera Olivier ataza no mu bazamu batatu bagomba kubanza mu ikipe y'igihugu Amavubi? Yagira ngo umusubize. Mushuti wa umbajije ikibazo cyiza kandi ngiye kugusubiza. Nta minsi 2 iciyeho nkubwiye ku kijyanye na Olivier Kwizera, naranabitangaje, narabibabwiye ngo muri uru Rwanda nta munyezamu n'umwe dufite uruta Olivier Kwizera. Warabivuze. Ndanababwira ngo umutoza afite inshingano nyinshi zo kujya kureba Kwizera Olivier Kwizera, akamuzana, bakanamusaba imbabazi, bakamubwira ati: "Ngwino uze mu bandi." Iki ni cyo bakoze. Njyewe nari nababwiye ngo nibatazana Olivier Kwizera, muzabona izamu rya Rayon Sport nazo rya izamu ry'Amavubi rifite ibibazo rikomeye cyane. Ariko kuba bamuhamagaye, ndizeza intsinzi Amavubi, ntabwo bazava kutuvogera. Oya se. Dufitemo Kwizera, ubwo ze bizaca hehe? Ubu noneho amahoro agiye Nkeka kuzura. Bari bavuze ngo Ndagira ngo mbatangarize ngo Olivier Kwizera bamuhamagaye. Tumaze iminsi tubitaka, mwaratinze, ariko aho mumuhamagari yitabye igihugu. Mwarakoze, muraje muri umusaruro wa Kwizera Olivier. Urakoze cyane. Asante sana. Mbo mu gusoza, genera ubutumwa ikipe ya Gasogi United muzakina ku munsi w'ejo. Ikipe tumwa KNC. KNC agira ishyaka, nta muntu utamuzi muri uru Rwanda. Byinshi yagezeho tumushimira, ni umugabo w'indashyikirwa muri uru Rwanda. Dushimira ibigwi bye. No kuba yarazanye football mu Rwanda nabwo yarayiryoheje. Yarayiryoheje. Ariko nkeka ko bya bine yabwiraga APR birimo biramugenda, ibyo bigiye kugaruka kuri Rayon Sport, noneho ibyo binakabyakira. Oh, yes. Ibyo binakabyakira. Cyokora mukoreye naze kuri Stade Amahoro, aze aharebe uko hameze kuri Rayon Sport. KNC, biriya bitego bine byawe urimo uravuga, umutoza bamwirukanye kugira ngo dukunde tukubambe. Oya. Yego, KNC, ngo uru urubangwinge, nimba ari urubangwingwe, nimba ari ubuki, ngo ni uruki? Ngo ni urubambyi. Ingwe wakabyara. Urubambyi abari. Ndaje ndakubamba, KNC, ndaje ndakubamba, ndagutera ibitego bya bine wabyivugiye. KNC, ndakwemera mu bigwi byawe, ariko urarya uri menge. Ejo nushaka wohereje, uzigumire kuri televiziyo yawe, ntuzirirwe uza kuko ntacyo uzaba uje kureba. Uramutangarije. KNC, ntuzirirwe uza kureba Rayon Sport, uzabyihorere, uzigumire kuri televiziyo yawe. Kuza mu mahoro uzabyihorera, kugira ngo uburire amahoro mu mahoro uzabyihorere, kuko ndakubamba. Urakoze cyane, turagushimiye muvandimwe. Asante. Njyewe nanagushima ku ruhare rwanjye, uratangaza, urasesengura, uri umukunzi wa Rayon Sport, ahubwo uri n'umu sportif muri rusange. Cyane, asante mu mwanya wanjye, asante.